Kuryama ahantu Kirirwa ku gasi wa masewe, andika. Ukagira ngewe ntabwo nzi kuvuga. Kavuga ivu, kavuga iridahiye. Ndanabihaze. Ubundi wagiye wemera ko akagabo k'imbwa kadashinga, kadafite na 10. Guhera ubu ugiye kwandika cyangwa se Ndandika se. Urandika ibiki? Nyine ndandika. Umva, ugiye kwandika urupapuro unarusinyeho. Ni ukuvuga ngo genda mbere kujya mpora nza hano mu rugo ugasanga urugo ruri rwonyine. Nese waje ryari urambura? Urakazana amagara. Nyine waje ryari urambura? Kazana. Umugabo none. Barangegeraho. Nanjye naragowe, ni ukuri kw'Imana, nanjye ndeba nararuze. Ariko nanjye ni ukuri, mama Habimana, ubu si uko kongewe. Ubu nakoze iki kigiye gutuma ujya kunyandikisha urupapuro? Ahubwo ushobora kuba uri aho ngaho uri kuvuga ubwo bugambo burumaguyeho gusa. Akira, ugiye kwandika hano. Jye ntabwo nemerewe kuzongera kuva mu rugo umugabo wanjye atabizi. Ese ubwo wajya ureka kunyandikisha, ubundi uranyandikisha? None wari wagiye he? Wari wagiye kuzana iki? Nese unakoze ayahe mafuta arenze? Urabizi ko mu rugo nta twari dufite. Urumva? Wari wagiye ubwo kuzana iki? Inkwi n'amazi byose. Nagiye nzana inkwi. Kazana inkarizo z'umutima wanjye, geraho. Ibyo ni akazi kantu ushaka ujya unuka rwose. Ngewe ibyo ngibyo ndanabirambe, ngewe maze no kubihaha. Ese wabonye ejo bundi unkangisha kano gashati wanguriye, ugira ngo sinakagusubiza nkanakaguta mu maso wanjye, geraho? Uzakansubiza. Andika, andika vuba vuba. Byose nge birandeba. Ese burya wirata uri n'injiji, burya itazi no kwandika? Ni amazi ariko. Fata, andika vuba vuba. Twara ibyawe. Ndetse ko nawe kugura ngenda ajya. Wankangishaga agashati kuzuye imipfunya. Nagiye mu bandi bagabo nzi ngo wanguriye agashati keza, bakajya banseka ngo wagira ngo ihene yakariye. Nose ntabwo ari wowe wakagize ko Ntabwo ari uko wayinzaniye ukambwira ngo nzayambare gutya. Usigaye wirirwamo. Nose ni njyewe nakubwiye ngo ujye kuryama ahantu Kirirwa ku gasi wa masewe, andika vuba vuba se. Nawe urakirirwa ku musozi. Ariko ubundi uzaza uhora unuka buri munsi. Njyewe nagusubiza ukagira njyewe ntabwo nzi kuvuga. Kavuga ivu, kavuga iridahiye. Ndanabihaze. Ubundi wagiye wemera ko akagabo k'imbwa kadashinga, kadafite na 12 ubundi. Kandi kiri ibyo. Noneho nta n'ibyo ndi bwandike. Noneho unyice, uhite unyirukana, ngende iwacu. Noneho. Ntabyo ndi bwandike. Umva, byagaragara niba uri injiji utazi kwandika. Ntabyo ndi bwandike, ntabyo ndi Niba bwandike. utabizi ndabikwandikira. Noya, ntabyo nshaka kunyandikira. Uranyandikira kubera iki? Eh? Nakoze iki? Eh? Turi mu rukiko se? Uragakora inzoka mu kanwa wanjye, geraho. Fata n'ibyawe ndetse ahasigaye. Ako uzi ko abantu mwihaze. Uzi igihe wakamereye, igihe wagahereye ungendaho ungendaho, ndatambuka ukavuga ngo nagiye, nagenda hirya najya kunyara ngo ngiye kuguca inyuma. Ngiye kuzanabikorera icyo ngicyo noneho kugira ngo nkwemeze. Nta n'isoni. None urumva umaze kuba ikirego ku Ntabyo buryo nshobora nandika. kuguhereza ngo wandike ukanga kwandika. Fata boro zawe uzibyimbane we, byimbana boro zanjye, uransinyisha. Bino bintu bizandikirwa kwa mudugudu mu nama. Uri ribu. Ikibazo cyacu barakizi. Uri ribu. Eh? Uri ribu. Ribu si abantu. Re. Umva. Ariko none Niba umaze guhaga bigezaho, ndaje kurebana nawe. Akimbwa n'umugabo wirirwa uzerera mu mihana, mu mudugudu hose barakuzi. Ikirego cyawe nagitanze no mu nama, none uri aho ngaho wagegera we, jewe ukanansuzugura. Ingegera ni wowe, ingegera ni wowe wa mugabo, nawe ndakwiyana. Urakagaburirwa amabyi. Umenya ko uri akabwa kadafite aho gashingiye. Nta n'isoni. Ubwo nawe uragenda wagaritse amatuza n'iki ngo uri umugabo? Wowe uri umugabo, wowe uri sekabwa yigendera. Eh? Uri no kumvugisha n'inzoga baba banyihereye, njyewe mba numva nanimereye neza. Inzoga baba bakwihereye, umuntu ufite amaguru n'amaboko mazima usa gutyo wangegera uri uwo kugenda usabiriza. Nose bazinguye. Inzoga baba bakwihereye ukabivugana ye. Umva nkubwire, njyewe utazanunga ikaramu mu mazi. Urumva neza? Nanayikujomba icyo kijisho nkagiturumburamo. Ariko Mana yanjye we. Wangegeraho. Ubundi uzi agaciro k'ijisho? Eh? Uzi agaciro k'ijisho? Wose urayacuruza. Guhera uyu munsi ngiye no kugenda, sinzongera no kugaruka kwa mu Wagiye se nkaruhuka, wangegeraho, wagiye nkaruhuka ra. Kanzengereje ni kera. Wagiye nkaruhuka. Wanyatsi y'umugabo wenda kuyabitu. Umva, uzaseba sha, uzaseba, uzaseba nk'uko nanjye nasebye.